Ntabwo ari uko Imana itumva gusenga kwawe, ntabwo ari uko Imana idashaka kugutabara, ahubwo Imana irareba igasanga wowe uri ahangaha n'ikintu igiye kuguha, Satani yahateze igico, ariko ugasanga uri mu butesi, ntabwo witeguye kurwana, ntabwo witeguye guhangana. Umva nkubwire, mwene data, itegurire urugamba kugira ngo usingire icyawe, itegurire urugamba. Muri iyi minsi abantu barasenga bakabwira Imana ngo: "Mana ntabara," ngo: "Mana, Mana ntabara, Mana ntabara, Mana ntabara." Mbese ikintu cyose ushaka kubona cyangwa ikintu cyose Imana igiye kuguha, ni uko ugomba kwita Uri Imana ikora, uri Imana yumva. Haleluya, haleluya! Bwoko bw'Imana, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kirisito. Mwebwe dufatanyije kwizera Umwami wacu Yesu Kirisito, Imana y'amahoro ibaha umugisha. Mwebwe mudukurikiye muri impande zigiye zitandukanye, reka mbabwire ngo Imana ibampere umugisha mu izina rya Yesu. Kandi nawe ndagushishikariza, niba utari wakora subscribe, gukora subscribe kugira ngo ibiganiro byose dushyizeho ujye ubibonera ku gihe. Imana ihabwa icyubahiro. Aya masaha tugiye kuganira ijambo ry'Imana Uwiteka Imana yashyize ku mutima wanjye. Ndashaka ko tuganira ijambo rivuga ngo kwitegura kwakira ibyawe. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Kwitegura kwakira ibyawe, iryo jambo niryo nshaka yuko tuganira muri uyu mwanya mutoya Imana iduhaye. Imana bampera umugisha mu izina rya Yesu Kirisito. Mbere y'uko tuganira kuri iryo jambo, reka dusenge Imana kugira ngo Imana bane natwe muri uyu mwanya iduhaye mu izina rya Yesu. Mana, turagushimiye rota sodrene. Uri Imana ikomeye ndetse uri Imana ishoboye byose. Duhamagaye ubutware bwawe muri uyu mwanya, duhamagaye imbaraga zawe muri uyu mwanya, duhamagaye gukora kwawe muri uyu mwanya. Reka pedrani mashone trodeva, reka ufungure imitima yacu, Mwami, kugira ngo tubashe kumva icyo utubwira muri iri jambo ryawe. Haleluya! Bana natwe, ubane na buri umwe wese mu izina rya Yesu Kirisito. Amen, amen, amen. Imana ibampere umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana turasanga mu gitabo cya Yoshuwa. Turasoma ku gice cyaho cya gatandatu, dusomye duhereye ku murongo wa 20. Imana ibampere umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana twumve icyo Uwiteka ari kutubwira muri uyu mwanya. Haleluya! Imana ibampere umugisha mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riratubwira ngo ku murongo wa 20 ngo haravuga ngo: Abantu bahera ko barangurura amajwi, abatambyi bakivuza amahembe. Muri ako kanya abantu bumvise amajwi y'amahembe barangurura amajwi, inkike z'amabuye zirariduka. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Ye deshive turadema, zirariduka. Abantu barazamuka batera umudugudu, umuntu wese imbere ye, barawutsinda. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Reka dusubiremo twumve neza. Haleluya, lota seba, Imana ishimwe cyane. Haravuga ngo ku murongo wa 20, haravuga ngo: Abantu bahera ko barangurura amajwi, abatambyi bakivuza amahembe. Muri ako kanya abantu bumvishe amajwi y'amahembe barangurura amajwi, inkike z'amabuye zirariduka. Abantu barazamuka batera umudugudu, umuntu wese imbere ye, barawutsinda. Twese tuvuge ngo amen. Haleluya! Mana ishimwe cyane, Mana ihabwe icyubahiro. Mbere na mbere dushimye Imana. Imana yabanye natwe, ibana nawe reshife trodeba. Imana yarakurinze. Ni ukuri hari ibintu byinshi byaguhize, ariko Imana ikomeza kugaragaza imbaraga zayo mu ruhande rwawe, ikomeza kukurinda, ikomeza kukubera amaso. Imana ishimwe. Reka duhereze Imana icyubahiro, tuvuge ngo icyubahiro ni icy'Uwiteka Imana yacu. Haleluya. Dusomye amagambo y'Imana dusanze mu gitabo cya Yoshuwa, igice cya 6. Haleluya. Muri uyu mwanya nshaka yuko tuganira ku ijambo rivuga ngo kwitegura kwakira ibyawe. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ubundi mu buzima busanzwe, reshito badre deva, mu buzima busanzwe ikintu cyose umuntu ashatse kugeraho cyangwa agezeho aragiharanira, cyangwa refetoba, hari icyo bisaba kugira ngo umuntu agere ku ntambwe runaka, cyangwa hari icyo bisaba kugira ngo umuntu deve kotre deve era agere ku cyiciro runaka. Mbese mu gihe mu buzima busanzwe, kugira ngo umuntu agere ku kintu hari icyo bimusaba, cyangwa hari icyo akora kugira ngo umuntu agere ahantu runaka. Imana ishimwe cyane. Niko mu buzima bumeze, mu buzima busanzwe bw'umuntu, kugira ngo ugere ku kintu ni uko hari icyo ukora. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Ndashaka yuko tuvuga kuri iri jambo kwitegura. Haleluya. Reka nkubaze muvandimwe, wowe nshuti yanjye unkurikiye, mbese uriteguye? Mbwira niba witeguye. Haleluya. Mbese ni gute umuntu yakitegura? Reshito badro de vele ema. Reka nkubwire ngo ikintu cyose ushaka kubona cyangwa ikintu cyose Imana igiye kuguha, ni uko ugomba kwitegura kucyakira. Haleluya, haleluya. Imana ihabwa icyubahiro cyane. Twagiye turebye mu gitabo tugasangamo umugaragu wayo w'Imana Dawidi. Imana yamusutseho amavuta. Imana ishimwe cyane. Imana isuka ku mugaragu wayo Dawidi, ibwira Samweli, iramubwira ngo vuba vuba uzuze ihembe ryawe amavuta, maze ujye nkwereke uwo ujya kunyimikira, kuko nabonye umwami ufite umutima umeze nk'uko njyewe nshaka. Imana ishimwe cyane. Imana iragenda itoranya Dawidi, irangije iramwimika kuba umwami. Haleluya. Ariko nshaka kukubwira ngo mwene data, ikintu Imana ishaka kuguha, ikintu Imana yaguteguriye kwakira, icyiciro Imana yaguteguriye kugeramo, mbere y'uko ukigeramo ni uko ubiharanira ndetse ukabihanganira. Haleluya. Ntabwo unyumvishe neza. Icyiciro cyose Imana yaguteguriye kugeramo, ikintu cyose Imana igiye kuguha, ni uko umanza kugira ngo ucyakire cyangwa ucyinjiremo, ni uko ubihanganira mu izina rya Yesu. Haleluya. Urabihanganira. Wakibaza ngo kubera icyo ubihanganira? Reka nkubwire ngo ahantu icyiciro ugiye kwinjiramo cyangwa ikintu Imana yateguye ugomba kwakira, impande yacyo Satani yahateze igicu. Muri iyi minsi abantu barasenga bakabwira Imana ngo Mana ntabara, ngo Mana ntabara, Mana ntabara, Mana ntabara. Mbese witeguriye urugamba kuri kubwira Imana ngo igutabare? Oh, ariko ntabwo witeguriye urugamba, ntabwo deshive torodema, ntabwo uzakira. Reka nkubwire mwene data, niba utiteguriye urugamba ntabwo uzakira. Lesitoba, reka nkubwire ngo nagaruka Imana itakumva, nagaruka Imana itumva gusenga kwawe, nagaruka Imana idashaka kugutabara, ahubwo Imana irareba igasanga wowe uri ahangaha n'ikintu igiye kuguha Satani yahateze igico, ariko ugasanga uri mu butesi, ntabwo witeguye kurwana, ntabwo witeguye guhangana. Umva nkubwire mwene data, itegurire urugamba kugira ngo usingire icyawe, itegurire urugamba. Haleluya, Imana ishimwe cyane. Kugira ngo ugire icyo wakira, manza witegura urugamba. Kandi reka nkubwire, mwene data, Imana iragutesitinga, ikareba niba koko uyu muntu yiteguriye urugamba. Mbese uyu muntu yiteguye kurwana? Mbese uyu muntu yiteguye guhangana? Nawe se uri kubwira Imana ngo igutabare? Wenda uri kubwira Imana ngo: "Uwiteka, imodoka gira gute?" Kandi ntiwiteguye kurwana. Uri guhura n'akageragezo gatoya kagatuma urwa, kagatuma usubira inyuma. Ntabwo witeguye guhangana, ntabwo witeguye guhangana. Manza witegure urugamba, wumve uri byiteguye, ubwira Imana ngo: "None Uwiteka, nditeguye." Kuko Uwiteka arareba, natuma ukomeza ukajya gusingira ikintu yaguteguriye, Satani arakwica utacyakiye icyo kintu, kuko Satani ntabwo yifuza ko wakira, ntabwo Satani yifuza ko winjira. Kuko atifuza ko winjira aho ngaho, aragenda akahatega igico. Ariko mwene data, reka nkubwire ngo humuka, ube maso, witegure urugamba. Twasomye ijambo rikomeye ryatubwiye ngo nuko ngo bakimara kumva, ngo abatambyi bakimara kuvuza amahembe, ngo abantu bose bakimara kumva ayo majwi, ngo nuko bahera ko barasakuza. Imana ijya kubwira Abisirayeli ngo kugira ngo bajye binjire mu isezerano ryabo, kugira ngo binjire muri Kanani. Kanani yari izitiye, iriho uruzitiro, ndetse hari ingabo nyinshi cyane. Ariko Imana ibabwiye amagambo akomeye, irababwira ngo: "Noneho muzenguruke Yeriko inshuro zirindwi." Reka mbabwire ngo buri Imana yari yabategetse n'ibintu bagomba kuba bafite, kandi bari babifite mwizi, bari babifite, biteguriye urugamba, bazenguruka bucece, bafite amahembe, abandi biteguye. Birambwira ngo nuko Yeriko ikimara kuriduka, ngo buri muntu wese arazamuka, batera uwo mudugudu wose, barawufata. Reka mbabwire, bene data, bari biteguriye urugamba, bari biteguye guhangana. Dawidi ajya kwimi, Imana yaramwimitse kugira ngo abe umwami. Uzi urugamba yarwanye? Nawe wowe uri kubwira Imana ngo: "Ntabara," ntiwiteguye kurwana. Manza witegure, tegura urugamba, tegura urugamba, uhangane, uvuga ngo: "Uwiteka, ndabyiteguye, niteguye guhangana," maze urebe ko utarakira ibyawe. Imana ibampera umugisha. Haleluya. Reka nkubwire, mwene data, manza witegure. Kwitegura nta kindi, ni ukwitegura urugamba, guhangana. Kandi igihe cyose ikintu kirabanza ni ukumanza gukiranuka, ukamanza ugakiranuka resheto bedro de velema, kugira ngo evedo Uwiteka abe mu ruhande rwawe. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Itegure we, itegura urugamba. Haleluya. Kwitegura, tugiye gusenga Imana, ariko ndakwinginze ngo witegurire urugamba kugira ngo ubashe gusohora, kugira ngo ubashe gusingira, kugira ngo ubashe gufata ikintu Uwiteka ari kuguha. Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana kubwira ijambo Uwiteka Imana iduhaye. Imana ihabwe icyubahiro. Data, ndagushimiye yuko uri Imana ikomeye. Oh, haleluya, haleluya. Himbazwa Mwana. Imbaraga zawe zishoboza umuntu kurwana, reka zimanukire ubwoko bwawe, maze zibashoboze, Mwami Imana, kugira ngo babashe guhangana, kugira ngo basingire ibyabo. Lo betabele masha notrade bakileva. Mu izina rya Yesu Kirisito, bashoboze kurwana, bashoboze guhangana, mu izina rya Yesu Kirisito w'i Nazareti.